Noneho rero va mu matiku, ugendere mu mahame yawe, uzaryamana amahoro kuko uri urumuri aho uri hose. Va mu matiku, uharanire amahoro, uharanire ubumwe mu bantu, uharanire ibyiza, uzaryamana insinzi aho uzaba uri hose, uzaryamana amahoro aho uzaba uri hose, kubera yuko uri urumuri. Rero ushobora kumbaza ngo ubundi nzabwirwa n'iki ko wenda ndi umunyembaraga cyangwa se ndi umunyacyubahiro? Ubundi ikintu gishobora kukubwira urwego uriho rwo gukomera kwawe, ubundi ni amaboko akurwanya. Iyo ubona ukennye cyangwa se mu bigaragara uri ku rwego rwo hagati, middle class, urimo ku rwego rwo hagati, ariko ukabona abantu ubirebeye inyuma basa nkaho bari hejuru yawe, aribo baza kukurwanya, ubundi ni ikikwereka yuko wowe uri hejuru yabo, bakaba barimo kurwanya intambara yo kugusubiza hasi kugira ngo byibura mureshye. Ikizakubwira urwego rwo gukomera uriho ni uko abantu bisa nkaho bigaragara ko bari hejuru yawe aribo baza kukurwanya. Rero baba barimo kugukurura kugira ngo bagusubize hasi byibura mureshye. Bibwira yuko bari hejuru yawe, ariko ubundi burya baba bari hasi. Rero iyo hari abishuka ko bakurusha ubushobozi, bumva ko wakora ibyo bashaka mu buryo bashaka mu gihe bashaka, bakirengagiza ko uri umugabo cyangwa se uri umugore mu rugo rwawe, bakagufata nk'umwana kuko wakuze bakubona n'ibindi. Iyo hari abantu bibeshya ko bakuruta, bibeshya ko bafite ubushobozi bakurusha, rimwe na rimwe bakumva wakora ibintu mu buryo bwabo, wakora ibintu bashaka, wakora ibintu mu gihe bashakiye, ukagendera ku nama zabo, bakirengagiza rimwe na rimwe ko uri n'umugabo mu rugo rwawe, bakirengagiza ko uri umugore mu rugo rwawe, Bagashingira yuko ngo bakuruta kubera yuko ngo wakuze barimo kukureba n'ibindi. Gukora ibitandukanye n'ibyo byabo ubundi bizana amatiku. Ntuzabyiteho, uzakora ibyo ubona ko bitunganye kandi ubitoze n'abandi, urengere uwo ubona ko akwiriye gutizwa amaboko, cyangwa se uzatange ikiguzi cyose gishoboka kugira ngo urengere uwo muntu ubona yuko bishoboka. Uzakora igikwiriye mu gihe ubona gikwiriye, ntuzite ku matiku y'abo bantu n'abantu bashaka gukomerwa amashyi mu bikorwa byawe, muri misiyo yawe. Wowe uzakore icyo ubona gikwiriye kandi ubitoze abandi. Niko guharanira agaciro no guhagarara mu birenge by'uwo ukomokaho. Uwanze agasuzuguro, akanga kurya ibiryo by'ijisho ribi, ahubwo akemera gutungwa n'ibikorwa byavuye mu maboko ye. Navugaga rero igishobora kuzakwereka yuko, cyangwa se igishobora kuzakwereka urwego rwo gukomera kwawe. Noneho rero ubundi gukora ibitandukanye n'ibyo bagusuzugura, ukava mu matiku, uwo ni wo mutima w'umubyeyi w'Umunyarwanda, kandi urwo ni rwo Rwanda rudutuyemo natwe tukaruturamo. Ngira ngo birumvikana, kwanga agasuzuguro no gukora ibyiza ukanabitoza abandi, kurwana intambara z'umwuka, ugaharanira urukundo, ugaharanira ubumwe, ugaharanira amahoro, ubugwaneza, imbabazi n'ubutabera, uwo ni wo mutima w'umubyeyi w'Umunyarwanda, kandi urwo ni rwo Rwanda rudutuyemo natwe tukaruturamo. Yego. Uwo ni wo mutima w'umubyeyi w'Umunyarwanda, u Rwanda rutuyemo nawe agatura mu Rwanda. Uzagusuzugura rero kubera ibyo agezeho, azamenya ko nta gihangange kiri mu isi gishobora kuba cyaruta igihe, kubera yuko bavuga yuko igihe giteka inzovu mu rwabya, bavuga yuko iminsi ngikona ingwe, Bavuga ko ngo urushyize kera ruhinyuza n'intwari, bakavuga yuko isi kandi yihindukiza, bivuze yuko ahari igikombe uyu munsi hashobora kuzaba umusozi ejo, cyangwa se bivuze ko uhagaze mu mpinga z'umusozi ejo ashobora kwisanga ari mu gikombe. Ntawamenya ngo isi ntisakaye. Izuba rimurikira ababi n'abeza, imvura ikagwa mu mirima y'abeza n'ababi, abatunze n'abadatunze. Rero abakomeye cyane ntabwo ari abize amashuri menshi, ahubwo abakomeye cyane ni abakoze misiyo zihambaye. Ariyo mpamvu nkubwira ngo uzagusuzugura kubera ibyo agezeho azamenya yuko nta gihangange kiri muri iyi si kiruta igihe. Kandi iyo umuntu apfuye, ntaba agifite ubushobozi bwo gusuzugura abakene baje kumushyingura no kubishongoraho. Iyo umuntu apfuye, nta bushobozi, nta bubasha aba agifite bwo gusuzugura abakene yakuranye nabo, cyangwa se abakene b'aho akomoka, cyangwa se abakene bahatuye, kubera yuko iyo apfuye nta bushobozi aba agifite bwo kubasuzugura no kubishongoraho igihe baje kumushyingura.